Ngaho ndeka twumvikane. Mwumvikane. Narakubwiye kuri yawe ndabizi, buretse manze ngiye. Shahu wanyiranyirwa. Yo, meze bite si meze? Ni sawa musaza. Amakuru se? Ni meza. Kubuze wose. Cha ntabwo ari cyane mwana. Cyamerwa kubona kera ariko imirimo iba yaratubanye mwana nyinshi, ntabwo umuntu aba abonye umwanya wo gutembera. Hari ikintu muri zino minsi buri usigaye ugiye, niyo mpamvu kabisa. Igiki se? Ko mbizira. Kareka. Kari amakuru ndi kumva muri zino minsi. Amakuru ni bwoko ki? Ntabwo yazi se. Reka ahubwo twicara uyambwira. Ntari kadushaka hano twicara nyine ubwira ibintu byari byo nyine, ariko ariko yaba ari meza. Ni meza ariko si ubizi nyine nawe. Uri kwirengagiza. Oya hafi nta kintu nzi mwana. Twicare hano. Ribika kare byari. Ngo ateye na niko kubyumva muri za minsi. Iki? Reka mwana we. Iteye nje mwa. Wa mukobwa si ntago muzi wandi mujya mwirigwana. Reka mwana nukumbeshera. Nibyo. Reka. Ubwo mbwira kuntu ibintu bimeze. Mwana ayo magambo sindi yakubwiye. Inshuti yanje umpisha ibintu. Cya mwana nese nakubwira ibyo mwana ntakoze mwa. Nta n'umuntu hano wanze utabizi. Nibwo nta nibyo unazi. Nkabo ntabizi se. Ubusoye nyirubwite ibaze wabiyobewe rwose. Ngo nateye inda. Ubwo si hari ibibazora. Nta bibazo ntabyo nyine wapi, ubwo girusi sinzi ko nabyifata muri zino minsi. Ndagashaho kwe. Ndagashaho. Mbese uwo mukobwa ntaranabimbwira ngo namutenda, ahubwo ni abantu bari kubivugamwa. Bimenyerero byageze hanze ufite kuntu nabyitwaramo. Kari ibibazo. Yadanje kubwo bitagira ukuntu bisa. Ni umukobwa se wabibabwiye. Nanje mbyumvaga muri guco nyine, ariko gusa byo nyine. Ntagihamya mufite. Nzi ko ari byo nyine, none sinana wa mujyahora. Mwana muje mureka gusereza ibintu nk'ibyo, ntago ari byo gupfa kuvuga uri kora mwana. None se uriya ntawe ugeze ugiraho mwana. Mbaraka nkubwiye nk'inshuti yanjye mwana. Ariko utazamvamo. Uriya mukobwa naragize narakubaganye. Ariko cya umva ukuntu bimeze. Cyagaca nene. Ni original. Ni nkuri gushya muri ruhurura. Ko numvishe ngo se uriya mukobwa ni umugomera. No umugome si n'umugome mubi. Ntago uzi musaza noneho. Acho yantwara mwana. Si uzayibona se. Cokoze ako nibyo kuko umva. Nimbuzi ko warabikoze kandi hano hanze byarahageze. Oya narabikoze mwana, ariko utazamvamo. Niwe hombe bwe mwana. N'inshuti yanjye. Nanje ni umujama bimbwiye. We si yabikuye. Ntago mbizi wasa. Ari hombe bwiye gusa. Wasanga ari nundi wabimubwiye. Ariko mwana uriya mukobwa arirekura. Umva ntaramubwira. Akareka nta kunkoraho mwana. Ntabyo uzi njye basanze ndi kumwe nawe. Uzi inkoni nariye? Genda. None kanzwe none byagenze gute? Akareka ntacyo nje bantwara abantu. Bari baragushakira isanduku gwa nta mutwara. Simbizi ndaga. Agacinji nta mutwara mwana ntabirenze. Biraje bigukoreho rero. Kareka mbonye bishatse gukara nahita mujyana tukigendera. Bakambura. Ubu si mwabureye muri kino gihugu. Mwana nta aho kubura harahari. Reba ikintu camenyekanye kitaramera n'amezi abiri. Ucambere umukobwa ni mukuru. Arengera imyaka 18. None se ubwo urumva ari ikibazo. Uraje ubizire rero. Reka da. Ariko nyine nibyo ngibyo nyine nashaka kubwira, ariko nyine wisure kabisa. Nubu nande ndagenda ndi menge. Nuhura na sibi nazagukorera naga musaza. Twahurira hise. Ntandamubona nkamukweba. Ayo niyo mwana uzamukwepa igihe cyose simbizi niba byashoboka. Nzamukwepa shabura ntabwo nzi. Yakenze nurebe yuya. Umwana wa kwivara. Simbizi da kabisa. Mbe mwana ntago bambona. Kumfatisha bizabagora. None sinko mbikubwira ukikanga umukobwa ntagarabikubwira. Umukobwa yabimbwiyeho. Yabimbwiye ariko nyine ndi kubishakira umuti, ndi kubishakira igisubizo. None ntabyo uzi musaza we ari kuguhiga hasi no hejuru. Nakavuna umuheto. Uramuvuna meto sazantwari. Ari kugenda nishoka. Nashaka agendana n'ibyuma. Uramuje ntiyananshobora ikigusetse. Tugiye mu mitsi ntago yamvamo. Simbizi sinzanu zamukwepera tu. Ura ntago umva nta nubwo yanja mu mitsi rwose. Uriya namutinya. Hena papa wankinishije namudiha. Nta bintu byinshi. Ugakubita sobuke mwa. Nta kidiha. Ubwo none ubwo none bagufatisha ari kende hari ari babiri. Ari babiri se babaza bagendanye mu nzira mbabonye nabakuye. Bazagushahura. Simbizi nyine simbizi umuntu twanaserera. Nayo nazunguza umutwe. Yakanje nareka bakankubitaho ntingira icyo nkora. Umuntu umujama wanje nuhura na musaza binazagukorera. Kuko umva. Mbere no gushara amafaranga gushaka. Reka umukobwa wese wabo se hari uwo nafashe ku ngufu. Byakaze umva byakomeye biteye ubwoba ahubwo. Ahaha byo ni iterabwoba ryawe sha. Nta wundi muntu urabimbwa none ndeba ukuntu unteye ubwoba nk'inshuti yanjye. Nk'inshuti yanjye ngomba kuza nkahita nkubwira umva ewana ibintu biri ukuri nyine. Sha, nawe ndamubonera turahangana. I don't want peace. I want problems always. Oh, no, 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 no. Bazakwica. Ntacyo bazantwara mwana. Bireka sha. Ntanica simubiki. Uraje ubibone nigaramiye. Uzabaza ibyo bankoreye. Namaze gatatu nava mu nzu niba nta n'ibyuzi. Akareka ibyo ni iterabwoba ryawe shaje ntago njya nkangwa n'imirindi y'imbere. Ahaha bireka. Dore nguko dore ngure wari n'ametero. None se nshaka hirya none ahangaha tugende uriya mukobwa uri kuruka hariya haruguru iranza ari kurukarukamo ntari wowe wabiteye. Mwihorere mwitonze gato. Nyine buretse kumanza ngusobanurire. Unsobanurire iki? Ni wowe ni wowe. Mwihorere. Ari wowe wamuteye inda. Ari wowe wamuteye inda. Uriya mushiki wanjye. Inda. Inda nyine. Inda. Inda. Ntabwo ari we. Buretse gato mu. Oya ndamuzi. Niba mushaka kugira ngo umuntu anyifatanye ntabwo biravamo. Ubu nagushikiye. Icara hasi. Icara hasi. Uraza kumushikira ntabwo uramushikira. Inda. Ntabwo uramushikira. Inda si wabonye ndi kumutera inda. Tugende ibintu bye byose nabizinze nabimushiriye mu gikapu mugende aje kuruka iwawe kuko buri masaha abiri ari kuba arutse gatanu buri segonda ari kuba ari guciragura bira ntabwo nabyihanga. Nta wari waruka mu rugo iwawe habaye muri monde wazi nta wari waruka naruka nje naruka ni ubugwayi yagwaye igihe ubugwayi ni wowe mpamvu oya byarangiye si wowe oya kankubaza oya nta mikino urukumbaza wagwanga ugira isese wowe urukunyinisha urukumbaza mureke kurwana nyumvira ndebera ukuntu abantu biyenza ukuntu abantu biyenza tugere tuje kumureba tugere tuje kumureba aho ntabyo kumureba ni ukumujana uraje kumujana ndamutuza he uramutuza aho mwajyamye uri kumutera inda niho murasubira. No. Uratera inda witeguye kuzatwara arikuruka kuriya iwacu habaye mu kimoteri ariko katubyoroshe ntabyo kubyorosha ikintu ni amahitamo ni abiri nkugemure kuri ribu cyangwa uzumushyikire umujyane. Oya papa ibintu bye ariteguye. Papa wari papa si papa ntawe uhari. Umva kumushakira byoroshye man sibyo ngutera akantu ubireke papa wowe nta kirazira ariko ubundi haguruka kaka mwani muzima aya mwana ngaho ndeka twumvikane narakubwiye kurukuru yawe nabizi buretse manze ngira Yanayimbwa wowe wamfata cya wamuvuna muheto wanyanayimbwa maberanye ko ibintu uramujana Go wigi wakufa wamfata cya wanyanayimbwa aguhanye ko ntabwo nzira yo guca kabiri uzi ibintu nkora guca kabiri. Fashe amabere. Afashe ikibi cyose. Banyirayimbwa. Nabuze ko ntashoboye. Ndagimana n'uhura. We. Wanyere kuri ku matera y'umukobwa mushiki wawe. Abasajanje. Muvuna muheto ntawe najana. Uriya mukobwa. Vuna umuheto. Ka, heba bye. I don't want peace. I want problems always. Bitave. Ndanizo nkweto zanjye. Fata wambonye. Ariko wewe usi bizagenda bite? Amaraso muzaza muri aho muri rukanka gute? Oya sha, wenda mbone nkizo guyumutse mwana. Ndagaci. Narabikubwiye. Mwana none sinabigenze ntimwa nta kundi nyine ubwo agiye kujya barampiga. Barani bagufate umva. Nambigenze ningira inama. Nakuri nanga tugwane bigira inzira. Nuko siri mugwana nawe ukamukomereka. Biragenda bite kandi na biriya bintu wakoze. Cyakora ni ibibazo mwa. Ni nanafungwa. No gufungwa nafungwa. Byadanje ubwo. Nusu muzahora muri kwirukanka gutya ubusi bizagenda bite? Sha simbezi mwana. Tuzi ubu nimwumvikane. Ibintu birangiye. None ko amagarare twumvikane ndeye. Nuko gisho hakonjanira se. Mwana akantu kanyingiye karanyingiye kiri kunyirukaho. Cihorere. Tuzanye nakujya nyine none si byagenda bite? Nta kundi. Kamutegereze tuvugane. None si kuko nerutse muri kwiruka weyakatiye byagenda. Uranyinishaga. Fashe umuvuduko ndiruka mpita mfata feri. None ubwo naje nyine kumvikana. Naje muri ryari. Ubu nakati kumwarira hepfiri. I don't want peace. I want problems always. Naje yari ureka kwiruka dore guyaje ubyumvikane nk'abagaruka mwa gume umugabo gusurugu hano nirwanaga ibintu nkoresheje mabere ya nyoko ugiye guhita uca kabiri none aha ngaha buriya umva kankubwire kuba unkuyemo n'imvune hejuru yawe nanjye ari nibyo wakoreye nawe ari wewe wiruka nta kundi kuntu nabigenza ngiye kukugemura oya ubyumvikane nk'abantu b'abagabo nta kindi namukora akoze ibintu kugira ngo aguhemukire guca narangiza ukuremo n'imvune uzi ukuntu mbaye mwana mbonikiye umungumu nanjye batigo bigende mujanire papa nta kundi nyenjana none nuko bimeze oya mwumvikane barakumva wawe ari mushiki wawe wumvikana nawe ukisha nawe uzamukuja kureba ukuntu ibyumba byose ari kubikamo imbuga zaruzuye ahantu hose haruzuye twabuze n'ibiruti bye bija naze abijani wa iwe aje kurukira akundi nyine.